Lava tirei a lava twice. Baba funda lá no diário. Só por isso no guru, porque eu tinha o monitor. Não, não, nada. Aí eu vou lá no guru, no diário. E? Aí eu vou lá no guru, I'm going to go to the house. warenzaho iki ati turabahushije twerekeye Nyamirambo nubwo ho twinyaza gusa ntidukuremo ariko ngo bikorera iki niko bagira gute Nyamirambo ngo ntago bakoramo imyenda ariko barigira bate jezi barifatiye oh my god ndumiwe muraseka ibi ntago bisekeje biratangaje noneho ikintu gitangaje ndashaka wumve ntabwo ari ubwa mbere we maybe uyu munsi haje panda gari cumi n'ebyiri mu iseka ntabwo isekeje kirimo ati ubu ni ubwa gatatu bafunze hariya ahantu bagafunga bakamara iminsi bakamara desimene bakongera bagafungura bakongera bagakora ubu ni ubwa gatatu bahafunze ariko uva ikintu gitangaje hatunabari yewe ndakumva sheri ni ubwa kabiri aka kabari kakoreraga mu Gatsata yego babafungiye yitwa Kabebe babafungiye actually bavuze ni Kacyiru ntabwo ari Kacyiru ni Remera hano munsi ya za iyi kirinike sinibuka ariko ni Remera si ubwa kabiri nyine yari afunguye nyine akabari kagakora nyine nk'ibyo bakoreraga mu Gatsata nyine bamufungiye baranamufunga nyine nk'uko yabivuze nyine yimukira aho ngaho nyine Remera rero ubu cyakoze ngo bishyuraga 10k yo kwinjira ubundi ahandi wishyura nyine ayo kwinjira ukaneha konsoma ubona nta nubwo bayakurumva 10k kandi wabonye ko harimo abantu benshi so yinjizaga ni business ikomeye uyu ni umwe muri bariya bakobwa yabashije gucika ariko 10k ni amafaranga menshi cyane 10k ni amafaranga menshi sami mute nka mike yawe tenga mike yawe n'ujagarase so ikintu gitangaje kurushaho urumva like oh my god ati iri joro ntabwo akazi kari kakarangiye ubungubu nerekeye Nyamirambo ati Nyamirambo ho bimeze bite ati hariyaho ntabwo biraba official ho ntabwo tu ni ukuvuga ngo ahangaha ho byari official ko barya n'akantu Jesus Nyamirambo ho ngo bagira bate ngize isoni zo kubivuga dore iwacu turi abadive so nowera urambwiye ngo ni ubwa kabiri bari bafungiye baramufungiye ubwa mbere ajya gufunga
Niko yakoraga mu gatsata kwa Kabembe nyine nti niko bivugwa yakoraga mu gatsata abo mufungiye yimukira i Remera. Akabazo k'amatsiko niba bamufungira hamwe akongera akajya gufungura ahandi ntabwo ubuyobozi nyine baba bubizi ibyo akoreramo kandi nyine iyo babimenya aribwo nyine bongera bakajya kumufungira nezi ko bamufungira akandi kabazo k'amatsiko nanone aho ngaho ntabwo byemewe se iriya business imeze kuriya ntabwo yemewe nanone ntabwo yemewe ntabwo yemewe kuko ni harya sinzi ukuntu bahinyitwe nyine ntibikiri mwavuga nyine byo bwambure nyine mu ruhame ni iki ntabwo byemewe ikimansuro kimeze kuriya nyine nticyemewe mu Rwanda kiriya cyo si kibazo kigarenze pe siko ajya bari muri dushe ariko rero ikintu nabashije kubona kikanantungura murabikunda murabikunda naba uzi ko abantu hano banyandikiye baruzura baravuga ati ngo fata wowe ukabyara uduhereza aderese y'aho hantu ndavuga uretse gato abana muri DM noneho no muri comment hano mugende murebe mukanda aho hejuru godufatira oya comment nabonye harimo ibintu bya babandi babanuze bahita baza gusharinga mu mavideo ndi kuyafunga ariyo ntabwo yafunguye abashi nabonye rero comment zirenga 100 ngahe ngo yabara abashinwa ye baba we ariko abantu bakuru ubusambanyi buyoboye isi ubusambanyi buri ku rundi rugero my friend umva hano nimwumve nowe umva n'abakiriya babatwaye abakiriya ni abahe abacuruza bacuruza iki umva turashize saa kumi za mu gitondo panda gari zingahe uzi ko umuntu abimbwiye nagira ngo arimo arabeshya kubera nyine cya gihe twavuga nyine ntiwabimbwira ariko tugeze umbwira ngo nandabuze urumva twari tugiye guhanda n'abantu ni amakuru ufite nuko nyine byagenda ubu akazi kahagaze yego kahagaze ubu nigiye mwagiye i Nyamirambo ahandi ese ntahariya muhakora nka bya bindi oya turanye turi inyanza ariko ntabwo dukuramo ni ukuvuga ngo reka nkubwize ukuri reba nawe uyu nguyu niwe nzashaka pe hari igihe ugira ibyago ngo ahita umugwaho usibye ko nanjye Nyamirambo ni ukuvuga ngo polisi ihita itezamo n'Inyamirambo umva hano mwajya i Nyamirambo ahandi ese ntahariya muhakora nka bya bindi turi inyanza ariko ntabwo dukuramo muzikora mwambaye ku nawe mukagera mukure none se nyine ko ibintu cyane ko bigukurikirana n'ubundi nawe tuzavuga ati n'ubundi nawe nzahera mwabana naje mu buryo barayi tugomba kuza tujya dufunga akadufungura twaramenyereye urabeshya noneho ntabwo ari ubwa mbere baje kuvuga ari kare kandi n'ubwa kabiri ubwo urumva ntakamenyero nyine tubura nani n'ibyumweru bibiri gusa badufunga badufunze ibyumweru bibiri urabeshya ntukareruka
babafunze ibyumweru ni ukuvuga ngo ni kama kawaida n'ubu ngubu baraza barabarekure n'uvuga ngo ni desmene barabarekura bongera bajye bafungure eba bawe mungu wangu ese Godfa yo watubarije umunyamategeko icyaha kirimo nyine abantu barimo bakoze No, ahanwa n'ingingo y'ijana na 35 y'itegeko riteganya ibyaha n'ibihano havuga hati urukunyumva iyo tegeko rivuga riti urukumva iyo icyaha cy'urukoza soni cyakorewe mu ruhame uwakoze icyaha ahanishwa igifungo kitari munsi y'imyaka 2 ariko kitarengeje imyaka 3 n'ihazabu y'amafaranga y'u Rwanda atari munsi y'ibihumbi 500 ariko atarengeje miliyoni tugende gakeya ahangaha turasigara twibaza ngo uruhame ni iki uruhame ni hehe ibingibi bigize icyaha ibingibi ni bya kuko ahangaha ntabwo turi kuvuga turi kuvuga ku bitera soni cyangwa ibiteye isoni bikorewe mu ruhame itegeko ry'u Rwanda nujye mu igazeti ukitegereza cyangwa ugasoma neza bavuga ko mu ruhame ni ahantu uruhame rutangirira kuva ku bantu batatu kuzamura ahantu hamaze kuba abantu batatu uretse gato niyo nuva ngo na trisamu kurya trisamu ni mu ruhame so ni ukuvuga ngo uruhame ruhera ku bantu batatu biba byamaze kuba mu kajagari biba byamaze kuba mu ruhame turi kujyana mufollowing uyu mugabo umwe mu bahanga so ni ukuvuga ngo deja ahantu hari abantu barenze batatu byamaze kuba mu ikoraniro ni ahantu harenze abantu batatu kuko abantu babiri bashobora gukora ibigize ibyo mu ibanga so urumva ko abangaba bazi gukorera ibitera soni mu ruhame bari 22 bafashwe imbere y'ubushinjacyaha ariko mu kintu gitangaje none se akandi kabaye yego uriya muntu nkanje wagiye ni urugero wagiye ukicara kuko nabonyemo n'abantu b'abahungu bari muto bicayemo hariya mu mavideo nabonye baranabakiriye ho mutipe wari wicaye cyangwa se umukobwa umuntu ari wicayemo nyine ntiyambaye ari aho nyine arimo kwinywera byeri we icyaha ashinjwa ni ikihe uwo muntu wicayemo aho ngaho ari kwinywera byeri urumva hariho abantu nyine bari kwikaraga bambaye ubusa uwo muntu niba polisi yamutwaye yego ni iki cyaha nyine ni ingingo nyine imugonga ntabwo ndi umunyamategeko reka ngushakire umunyamategeko agusubiza ariko se ubwo ntiyaba umufatanya cyaha umufatanya cyaha kubera ko none se ni ukuvuga ngo uwo mukiriya adahari nako kabari ntikakora nibo benkarejinga nyine intuzi ni kimwe tuvuge nka kesi y'urumogi iyo bafashe ari urumogi n'urucuruza mwese barabajyana ntabwo uvuga ngo barungurishije ngo barumaye ndarugura nawe barakujyana wenda ibihano biba bitandukanye ari umukiriya hari n'umucuruzi ariko bose nkuciye mu ijambo urumogi icyo nzi cyo ku rumogi bafunga uko babifunga cyane cyane ntabwo bava ngo kubera ko urunkoya iyo barugufatanya ahubwo iyo barugufatanya nibwo bahita ariko bamfashe akakanya bamfashe ntarwo mfite ntabwo ushaka kujya kumfunga ngo ni ukubera yuko wenda bagiye kumpima bakarunsanga moya cyangwa ati ngiye maze igihe nararuretse narayikoresheje ariko nararuretse simbizi ariko nyine kuri ibyo ntekereza ko uba umeze nk'aho uri umufatanyacyaha kuko nimba ibyo bitemewe bakabigusangamo wakabaye wamufashije kubivamo cyangwa nawe ntuhagera ari kubera icyaha ariko kuba bagusanze uri ahabereye nyine icyaha nawe ubirimo uri umufatanyacyaha niko mbitekereza ariko ari ahantu we iyo mpamenya nari nari kujyayo munyumvire rwa rubyiruko dufite listen this guy seriously so ngayo nguko ariko noneho ikintu gitangaje urimo kumva aya majwi araza kwifashishwa na polisi uri kumva
abatabashije gufatwa bahise bajoininga kandi kabari kabinyamirambo muri kubyumva niba ibi bigize icyaha tukaba turi mama yake na muzaratate nozisi muri kubyumva ko bagiye inyamirambo ababashije gucika ababashije gucika bahise bareka inyamirambo ibingibi nibyo bita guhera ibingibi nibyo bita kasa mutwe n'abakiriya babatwaye n'abakiriya b'inzoga n'abakiriya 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 biki hano n'ab'inzoga bacuruza n'inzoga n'abakiriya bakabari nyine bari nyine abari barimo nyine bariya bari baje kureba nyine buriya se bari abari bicayemo nyine abo bantu nyine baje kunywa byeri no kureba nyine ukuntu barimo kwibara nibo nyine bavuga nibo bakiriya nyine barimo kuvuga ariko ntikiri gukabya pandagari cumi n'ebyiri arakabije kuko bavuze abantu makumyabiri na babiri kandi abantu makumyabiri na babiri na padiri pandagari cumi n'ebyiri kuko babaje gufata ibyihebe mani ntabwo pandagari reka nimba bavuze makumyabiri n'ebyiri abantu makumyabiri na babiri na pandagari eshatu zabajyana babagenzemo mukajya muri kariya kantu ariko nabyo birashoboka pandagari cumi n'ebyiri zikaba zaje zigura se zitwara ariko ngo dupfa no muri mujyi wa kigali ushobora gusanga nta pandagari cumi n'ebyiri zirimo mu mujyi wose aya urakabije kuko buri sitasiyo byibuze ufite nka pandagari nk'ejo tujya muzima reka reka umva nkubwire mayi nowera umva nkubwire pandagari ntabwo sitasiyo ntabwo uvuga ngo sitasiyo buri sitasiyo igira pandagari yayo uretse n'umurenge ugira imodoka y'umutekano ndetse na pandagari cyangwa pandagari cumi n'ebyiri zirarenga ariko ntabwo ari pandagari nyinshi ziri mu mujyi reka umva ikigoryi hano ngo ariko se ubundi nk'aya majwi uba wayakuyehe cyangwa nawe wari umukiriya washya nawe aya majwi yakwirakwiriye hose ntabwo bifa ngewe ibintu bibonye kubera wowe ibi wamenye kubera nge reka twumve kabano ya mbere ndamutse namwiriwe wiriwe waramutse none se abantu bari gukereza bino bintu umutima wabo uteye ute ntabwo bino bintu ntabwo ari imikino umuntu ikintu icyo mugomba kumenya niba ari abantu nyine bajyayo bakishyura bakajya kwinjiranga bariya bakobwa ntabwo ari umuntu wahanyuze atabizi ntabwo ari umuntu waciyeho yinjiramo atabizi abakiriya nyine ni regular clients babo bari bafite bishyura interest bakagura bariya bakobwa bakabakora ibyo bakorera barangiza bagataha mu mago yabo rero warangiza ukibaza impamvu dusezeranya abantu ibihumbi icumi umwaka ukarangira ibihumbi umunani bitanye iki ni kimwe mu bintu bishobora gutuma urugo rurangira ntabwo bino bintu bikwiye kuvugwa mu buryo bwo kubikerensa ni ikintu gikomeye cyane ahubwo bakurikirana aba bantu bababwire n'utwo tubari utundi tw'inyamirambo bagende babihagarike ntabwo bikwiye habe namba kumva rero umuntu muto yavuga ngo iyo mbimenya nari kujyayo uhita wumva nyine imitekerereze y'aho turimo tugana wowe koko wajyayo ukemera ko bagufata videwo umukobwa arimo kugukorera biriya bintu ese reka tureke wowe mushiki wawe ushobora kwemera ko ajya gukora biriya bintu ikintu mpora mvuga cyangwa ikintu mbona ni uko ikintu wumva utakora utakwemerera mwene wanyu kuhakora cyangwa umuntu wawe ntabwo wakwemerera ko n'undi muntu utazi agikora kubera ko ntabwo ari byo nta n'ubwo dukwiye gutuma bino bintu birenga u Rwanda ngo bijye hanze abantu batwote kuko murabizi ko amahanga cyane cyane ibicupuri biba bikeneye inkuru nk'izi ngizi ngo bivuge ngo heee ngo dore mu Rwanda aho bageze bigatangira guhuzwa na politiki kandi politiki irengana kaba nongeye banyumvise nabi navuze ko nshobora kujya yonyine ngiye nko kubanenga ariko ntabwo nshobora kujya yonyine ngiye kwinjira ntabwo bari abantu wabanenga ntabwo wagerayo ngo ukibanenze wagerayo ugakunja amano
Oya nokujye kubanenga nkagaruka rwose pe ushobora gusanga umugwiza atunga hariya ufite amafaranga ye arimo kuyacopinga ku bakobwa ngo umunenge uri uwuhese umubansa se yabayanakwemereye ni ukuvuga ukinjira wishyuye ukinjira ntabwo waba ugiye kunenga keretse ushinzwe umutekano ukavuga ngo ndinjiye ngiye kubafata ako kantu kaba nongeye reka ngiye nkubwira akantu kari mu rubyiruko hafi ya twese ntabwo ari twese ariko abenshi katurimo urumva kandi ni akantu kabi cyane imana yonyine mu ijuru izakadufasha reka nkubwire mu rwanda noneho muri kigali harimo ikintu yita umuco w'ubusambanyi uri ku rwego rwo hejuru uri ku rwego rwo hejuru cyane ibi byose uriya muntu agiye bafungiye bizinesi bakayifunga akongera akayifungura bwa kangahe inshuro hafi zirenga muri eshatu sinzi ni uko yamaze kubona ko afite abakiriya nyine ibi byose ni umuco w'ubusambanyi uri hejuru umuntu ujya hariya mu mutwe aba yarapfuye yararangiye urumva dukeneye ko imana dutabara tugafata nk'icyumweru dusengera urubyiruko rwacu reka ntago amasengesho amanura amande kuko birakomeye mu bikorwa nyine ku kubyamagana no kubirwanya akandi kantu gatera bino bintu byose urumva ni uko abantu basa nk'aho bari furi bamwe na bamwe usanga bameze nk'aho nta kazi bafite urumva ugasanga nyine umuntu wenda nko mu rugo yiryamiye kandi wenda afite nk'amafaranga afite ifamimu amafaranga cyangwa se afite ibindi bintu nyine ariko nyine atari umuntu ufite akazi gahora kuri siteresi n'ibiki ku buryo ava nko mu kazi kwa gatanu diregiteri atekereza nyine ikimansuro nka kiriya ari ahantu nyine ahita yigira ahubwo ikintu bagomba kureba n'ubuyobozi bw'ibanze buba bubifitemo uruhare iyo umuntu afunguye bizinesi nk'iyo guhera ku kagari ababizi n'ushinzwe umutekano n'ibiki baba babizi rero icyo cyane nubwo buriya kiri ku bantu baba bacuruzi n'abo bakiriya gusa abayobozi b'aho hantu nabo babifitemo uruhare ngo hari amafaranga runaka bariye ntabwo byabura ziriya bizinesi zinjiza amafaranga menshi kandi ni ahantu si ukuvuga ngo ni ahantu haba hihishe ngo ni ahantu ngo muri karitsiye ni ahantu ku muhanda ku murongo tubari nyine ahantu nyine hazwi so minsi ni ahantu n'ubundi irondo riba rinyuraho nijoro hehe abantu bose ariko nk'umuntu ariko nyine protection iba ihari nimba bavuga ngo ku muryango haba hari ababonse ni ukuvuga ngo kuri gate haba hari ababonse batuma winjira ukishyura iyo interest ntabwo uyishyurira imbere uyishyurira ku muryango ni ibintu biba bizwi ahubwo biri protected n'abo bayobozi bibanze iryo rondo nyine ryaho ngaho ayo mafaranga nta nubwo aba yanaciye no muri IBM ngo bayasorere bakaritaze IBM by'abakoresha IBM bo ni bake kabano ni bake siko umuntu yishyuye iryo rondo rya entrance ziko na IBM ushaka yishyura ubwo nabwo ni ubujura rero ubwo ni ubujura kabisa naho ikintu cyo kuvuga rero ngo panda gare ni nkeya nta makuru ufite dufite panda gare zihagije ku buryo udashobora kumva ibyo ngibyo kuvuga ngo 12 zarahaje bashobora kuba barazizanye ari uburyo bwo gupanura kugira ngo n'abashaka gucika babafate zikaza eyida atari no kuvuga ngo zije kubatwara ahubwo zijanye abapolisi kugira ngo bapanure bare ko babasha kugota aho hantu bakabafata bagende bari abantu bane gusa igisekeje utu tubari ni na twinshi muri icyo gihugu si kamwe kandi ngo bahise berekera i Nyamirambo hari n'akandi utare gahari uriya muntu bavuze na nina we hari ahantu bita wani popo ntabwo ari wani popo uriya muntu biriya umbwiye nibyo ubu uvuye gutakumbura nyine nabikuyemo ese ni muri gurupe ya nshuti yawe ariyo iri kubivuga cyanze kunyitaba kandi nashaka kugira ngo utinze arabata uwuhe uwo bavuga se cyangwa wabivuze uwo bavuga niwe wabimpaye wabivuze ariko niwe ufite ubwiru umushe cyanze kunyitaba
arabizi korega wa abantu abakoze operation umugingaze abantu mumbwire ariko nimumbwire ke John nazano ndamushaka kamuhamagara Godfather ejo sinakubwiye ngo abastari bo mu Rwanda bafite amafite nabo bakora yego sinda bifata neza ngo bampe n'amavideo mbiguhe na nibiki bo none ukuntu babigenza bafite ngama house party bagenda bakajyamo none hama bibakora uyamenye agahinda kakwita ubonerega ngo ufashe ari amafoto n'umustari utagiraho bakagenda bakihuriza aba ibyamamare ariko bo ngo babaka amatelefone abangaba bari bakoze barayasiga kubera ko bakubonye ntibatwara amafoni iyo bakubonye nyine uyifite inzuri ikibazo barangwa barazisiga ubundi bakagenda umwe ku wundi hasi ndi gucukumbura we genza gati ndaza kubaza umwana wabimbwiye ejo nisanga afite ibimenyetso simusiga mbikoherereza ikibazo rero ni abantu bafite amazina azwi gusa ikibazo uri kubivugira hano mbabare uretse kubivuga utanyikira n'icukumbura babyagiyemo hano rero babyagiyemo hano mbabare ariko nta uvugira hejuru kabavuga kakaka sinovugira hejuru cyane kuvugira hejuru ndagiye shareka nkubwire uwabimbwiye arabazi bose arabifite kandi n'umwana utazi babarira ndagusabye sino maze kugira kimwe cya kabiri cy'aya mavideo n'ibyo bintu urumva reka maze nsuhuze umugabo bita Neme Platini neme ikabuga muri aho ikabuga ngo ndifane n'aba baguhiga bampiga rekanze narabwiye ngo rekanze application ya kasamutwe nimara kuzura muzare iby'amasanyaza atarabona so reka manze nyo lighting nyishyire hanze kumpiga bazakora iki ko bazaga bicira gurobe bakagenda bakarangira nayo bagaceceka anyitegeze kuri yiki iyo kuguhiga iyo ngiyo niyo bakoresha iyo bakoresha amafina ngaho ye iyo bakoresha amafina na mutanze bari kuguhiga bakomere n'ababuguza abantu bakuguyeho kabisa yego ye ngaho kare nk'uyu ngu umuntu yise mpostinga yose tutumva kimwe ngo ni ibicupuri oya ibicupuri navugaga n'abantu baba bakeneye akantu gato kabaye mu Rwanda bakagakuririza ni ibigarasha bivuge neza kugira babyumve ubwo uyu nawe nicyo akabarandarabye ibigarasha kugira ngo babyumve sa biriya bintu niba ari na business muri ko reka nabibonyemo no muri comment byaje niba ari bashaka kubikora babikore ku buryo aho bitagenewe kumenya ntibabimenye habe namba mu buryo bw'ibanga bukomeye ubigiyemo ni akazi ke abigumane ariko rero ibanga rikomeye ntariba muri fizi nyarwanda babishatse ryabo ntabwo bibaho ikintu cyarenze abantu babiri umuntu umwe ntabwo cyari ariko ntabwo ari bose burana reka nkubwize ukuri burana Kampala byarananiranye guca ikimansoro ariko mu Rwanda iki cyananirana Godfan ntabwo byananirana kubica ahubwo uvuga ngo hari abantu bari nuze barya amakantu ariko ntabwo ibi ngibi kubica ntabwo byagorana nta kintu na kimwe cyagorana ibi ngibi ibisa bigoye kurusha nyakatsi baciye yambarinda ahubwo za nyabugogo ibi ni ibintu byo nanjye umpaye ubushobozi ibi nabica ngo ikintu gituma bariya abakobwa bajyayo ngo buri mwana ashobora gukira ibihumbi 70 ku munsi kwari make ni makeya biyambura kuri ya magara bakayashyira hanze ku 70 ugereranyije n'urwego bariho Godfather amafaranga ni menshi norese niba umukobwa w'indaya usanzwe ashobora kwicuruza ku 10,000 wenda agafata nk'abagabo batatu agacyura 30 ku munsi akajyana nka hariya agakubita 70 kandi bamucuruza koko bakamunogora kandi wenda yabona oya ubwo sinzi 70 bari nuze kandi wenda ashobora nko kuba yakikuramo nk'undi mugabo wenda uri mukubite nka 20 cya 25 ari bunamutahane akabasha gukuramo nk'ijana gutya ijana nangahe urumva ayo mafaranga atari menshi se ni menshi ariko ntabwo akwiye abantu bararangiye kabisa
ya ikintu cyose kibanga rega buriye kitakiri ibanga gihinduka umwanda kandi ikindi kibazo cy'iwacu ikindi kibazo cy'iwacu nta banga tugira ntabwo tuzi ibintu bibera mu bwisho ibanga ryo twibagiwe buriya muntu wafotoye byose niwe wabyishe kuko amenye ko nawe ndabizi yangeze irahe ntacyo yakugira ni ibintu bizi ariko yahageze ate ese byari biri openi hari akantu jihadi yavuze ngo nanjye nzigura bucece sinzi uburyo abivuzemo kari akantu buriya ni uko nyine bamwe baje bakabereke hano ikibikwemeza reba nuze video ya Godfrey Dejo yashyizeho igiye kugera miliyoni ebyiri kandi shaka uzashyireho nk'ikimuvuga bizima nta n'umwe n'uwayireba ubu ngubu Godfrey Dejo abayemo gusaba ubufasha ya mituweli nta n'umwe watanga n'igice cy'icu ntabwo byakunda oya none se ngiyaka ko magiye mureka gukabye none se ngiye biterwa nawe sha none se ngiye yashyize iraho hejuru y'abantu bari kurasana ifite abantu ifite ibintu bingahe nyine dukunda nyine niko kamera muntu te dukunda nyine ibintu bya dukunda bya ntago ari uko ngo nuwe ngo nabara simfa kuba nyine ari ibintu bishyushye ibyo ngibyo ni ku isi yose buri abanyarwanda ntabwo bakunda byacitse buriya ugiye no kureba na engagement nta abanyarwanda se ni bangahe none se dufite abanyarwanda miliyoni bakoresha Twitter ibingibi byo nta hantu bihuriye ko dupfa barahari ntabo akawunti abazifunguye bakaze kaba ari active nta nubwo barenga n'ibihumbi 200 kiwi nibyo ko dupfa zikurya ntabwo nkubeshye ubuso barahari ko dupfa abanyarwanda dufite barengeje nta miliyoni dufite ntabo bite byawe uzi kamwe nk'urugero rwa nuze rwa tweet kandi yari iri mu kinyarwanda ku buryo itabavaniro kugira ngo byumve uribuka tweet ya nuze ya yaba mudamu pamu mudakikwa avuga ibintu ngo bya pani ngo yagize pani by'imodoka iriya twite kandi nyigutakira ko nzi ko ageze mu 600,000 gutyo ngira ngo bya views kandi yari mu kinyarwanda za views ngahibaze izo views ntabwo ibihumbi 500 bya views uracyeke ngo ukareba ngo comment zanganaga gute tututututututu ntabwo ni tweet sa depa ntabwo nta hantu bihuriye urumva akintu polo yaba yavaye fayiro hanze cyane nyine tu ntabwo ari mu banyarwanda urumva ko nako ntizigara aba bakobwa rero none se niba ko ndebye ibihano bikakaye kurusha ukuntu ba nyiri ibyaha babifata none se uzi ko wabacitse yahise akomereza inyamirambo mu kandi kabari gakora nkabyo siko numiwe yaya agumye yigamba ahubwo baramuneka baramufata ubwo arimo biki numiwe kabisa ariko uyu nguyu mugenzi we nawe n'imbwa uyu wamufashe amajwi akayashyira hanze nawe ni ikigoryi abakobwa niko the last queen go ahead irabutisi ishano ariko si bugaye n'amabwe karamizwe imihini ivuga ujya witaba nk'umuntu muzima kandi uri icyohe we wakumva uvuga karame itaba nk'uko usanzwe uvuga ejo sinabonye uri kuntuka umva itumubwira atari ko yo nko mu myaka 6 ishize nizere ko umeze neza mukwano Godfather ikintu kinzamuye hano ndumva ntabwo nshaka umuntu nuka cyangwa se ngo ibitekerezo byanjye n'ibitekerezo byanyu bishobora kuba bitandukanye kandi mfite uburenganzira nihagera no gutuka turamuhora uburenganzira bwo kugushaka sky please keep quiet urumva so ngewe rero ukuntu mbibona iyo umuntu akuze agejeje imyaka 18 aba afite uburenganzira bwo kureba ibyo ashaka kandi n'undi aba afite uburenganzira bwo gukora icyo ashaka niba kwambara ubusa ukajya kubyina mu kabari ubona ko kazi wumva ushobora gukora n'undi akubwira ko yaza kukureba akaguha inote ngende uva nta kintu bitwaye pe
byemeje kuvuga ngo babaninge cyangwa babafunge barafunga si bakoze icyecya abo bagabo babashyizemo imishumi ngo babavane iwabo ngo bareke gusenya oya buri muntu wese afite uburenganzira bwo gukora icyo ashaka tuva agiye nakosa bakoze ibintu babareke bakore biriya bintu byahozeho mani hariya nyabwogo byahozeho shiba nibyo binakoraga mu rwanda ahangaha birahari ego na barabyanga ariko hano gutanga akantu ukabikora ariko tuva agiye ari uburenganzira bwo umuntu kujya kubiba cyangwa kujya kubibyina neza lasitwe ndabyemera rwose ngo uburenganzira bwo bose nta muntu uri muri imyaka 18 sibyo ni uburenganzira gukora icyo ushaka ariko mu gihe aha isosiyete urimo cyangwa igihugu kirimo kikubwira ngo ibyo bintu nimba ubikeneye fata nimba ari umugabo wawe cyangwa boyfriend wawe ugende mubyinane mu nzu yanyu muri babiri niyo kubikorera mu ruhame ni kuki wowe utakuritse nimba iyo leta cyangwa uwo mujyi ukoreramo bakubwiye ko bitemewe kuki wowe ushaka kwempoza hari uri kumwezura amategeko n'izindi nzira kuko nimba bazi ko bitemewe kuki babikora impamvu uwo mukobwa bagiye kubibyina ni uko abadafite uwo babibyina impamvu uwo mugabo aba yagiye kubireba mu kabari ni ukubera ko mu rugo uwo baba bari kumwe atabimukorera so atabimukorera rero ibintu dushaka mu buzima nk'abantu ntabwo ariko byose twabibona cyangwa twabyemererwa noera igisubizo biraga kiroroshye ntabwo byemewe mu rwanda rero ntabwo bagomba kubikora kuba wujuje imyaka y'ubukure ntabwo ubwo uburenganzira bwo gukora ikintu icyo ari cyo cyose cyangwa kuba n'uwo mugabo ashaka kubireba ntabwo bivuze ko ugomba kubimwereka cyangwa agomba kubibona ikibazo ni uko bitemewe ntabwo ari ikibazo cy'imyaka y'ubukure cyangwa gukorerwa mu rwanda amategeko y'u rwanda ntabwo abyemera rasikweri cyo wongera oya ntabwo ushaka ubu urabona franco ni umushuti wanjye w'imyaka myinshi ntabwo ushaka kugira ngo nze kuza muri debate kuburanye gutya kampowe ntakunze ntabwo ari ikibazo cyo kudibetinga ibyo uvuga turabyumva sampurusa ko umuntu afite imyaka y'ubukure akora icyo ashaka ariko se ugikoreye he kiremewe nicyo kibazo ndagukubita rasiti kwini ndakubujije hagarika reka twakire sinababwiye ntabwo mubarire mu nyumvire ndakubwiye abenshi abantu banyandikiye buzuye bati godifata tubwira ahantu tubabarira uduhe aderese kuko abyarawe mwabyohe mubarire ko bafunze mbahe aderese mugende mujye kureba it's crazy biratangaje abantu basabye ijambo se si ukuri baha buriya hari broski hari na nkunda uri available tubanze nde ndi available murakoze okay cyambere nanguye kubaramutsa ariko kuri bijya bintu by'abakobwa bo mu rwanda nje ndabishigikiye nta caha bakoze burundi koko iwanyu burundi murabikora sha nanje igituma mbivuze nuko ahubwo babigwize abahungu bakunze abandi bazobiheba babashiture bakunda abakobwa ibyo ndabishigikiye cyane kabisa nanje iyo ntabambaye kandi wasanga ukunda abahungu sinshobora biriya wabikora ibururu ntabutwaye muri dokumentasiyo abakobwa nk'abariya anye na semuhungu abarabye abakunda agahindura ndakubaza iwanyu burundi murabikora cyane bikorerwa he ndangira akabari kamwe k'iburundi mudandaza amagara abakobwa bakora ibintu nka biriya ni henshi umwana babikora tanga urugero duha urugero uvuga izina ry'akabari kamwe gakora ibintu nka biriya ni bwishi reka nta kibazo oya guma nibyo byiza byanyu n'ubwo buryohe bwanyu twebwe iwacu kirazira reka ntangaho guma nibyo bintu byanyu niba neva abyemera neva batwara muri dokumentasiyo y'akabamenu twumva muri reka dukomeze ntabwo ibi ni akasa mu nkunda mwiriwe mwiriwe godfather how are you
I'm okay, how are you doing? Ariko sinzi mama ndi kumushaka kuboroka abantu. Hari abantu sinzi ko bafite urutonde rw'abantu bashaka kuboroka nka Vin. Ihangane mu wihanganireho gato hari igihe mwaza kwiyunga. Akibazo mfitanye nabo hari genya byuka mfite daimoni yo kuboroka abantu. So good. Kuri iki kintu. Abadukurikiye mu byukuri dufite igihugu kitwifuriza ibyiza. Noneho hakiyongeraho kuba nyine turi urubyiruko ariko twumvikane neza iriya sekiteri ijyanye no kunono babyita kwishimisha just kubona umuntu abyina wenda yambaye imyenda migufi cyangwa yambaye iyi ni business imaze igihe kinini ku isi ntago ari ibintu wavuga ngo bije mu gitondo ariko kubera abantu gushaka nyine ahantu hose bashakira amafaranga abantu bose bagenda bashakisha ikintu bakora niyo mpamvu uzasanga abantu bahitamo tubari njyewe ntanywereye hasi nishima njyewe ntagiye kurira ifi ku gisenyi si mba numva ntameze neza ariko kuri iki kintu byo birakabije pe ikintu cyo kubona abantu bambara ubusa bakajya imbere y'abandi bakabyina nk'igihugu kiramutse gitanze iyo support kikavuga ati go ahead godfather ndakubwiza ukuri ibi ngibi ni ibintu bishobora gufata indi ntera urumva godfather n'abadukurikiye ndakumva cyane turagutega amatwi ibi ngibi leta iramutse ibifunguye ikavuga ati nta kibazo ibi ngibi byagenda neza noneho bikagende bikaba virus cyane cyane mu rubyiruko kuko niba umukobwa ashobora kubyina yambaye ubusa bakamunyanyagizaho amafaranga 1,200 cyangwa bakamwishyura n'importekeri ibi ngibi bishobora kugenda bikagenda noneho bikangiza sosiyete nyarwanda y'abana b'abakobwa ndetse n'abahungu kuko niba umuhungu yakoze duru y'amafaranga wenda 1,000,000 cyangwa 2,000,000 akumva ko ikintu yayashoramo ari ukujya kwishyura umukobwa akamubyinira akamuhereza amafaranga kubera ko yamubyina yambaye ubusa godfather twumvikane neza dufite igihugu gishaka gifite icyerekezo gifite aho gishaka kuganisha abanyarwanda kuko igihugu gifite abayobozi aribo twita ngo ni ababyeyi batureberera kandi mu by'ukuri natwe nitwebwe tuzaza nk'abayobozi ejo bundi nitwebwe tuzavamo abayobozi nubwo naba na mudugudu ariko se mu by'ukuri umuyobozi yarebera kino kintu cyadutse muri utu tubari akagishyigira akavuga ati nta kibazo kweri n'ahantu biba ngira ngo ku muntu nigeze kuganira nawe arambwira kuko na hari umuntu twaganira arambwira ati bino bintu mu bihugu byo hanze birahaba ariko godfather uza amabwiriza hanze yo gushingira business na amabwiriza akomeye kuko babishyiriraho umusoro uremereye nabo mu rwego rwo kugira ngo base nk'aho ntibabibuze burundu ariko nibura babica intege kuko kwinjira aho hantu byonyine byishyurwa amafaranga menshi ko umuntu yambwiye ko nko muri Amerika hari imijyi imwe n'imwe biba ariko mike ibintu bintu ntago rero ari ibintu igihugu gishobora kwakira ni nk'uko n'ejo bundi twabonye inkubiri y'insengero mu by'ukuri umuntu akakubwira akareba umukecuru ngo akamuhanurira ngo pasiporo ngo ubonye pasiporo umukecuru se uramuha pasiporo arajya hehe kandi kuva yaba ahagije imyaka wenda nka 50 ntarava mu gihugu uramubonekera ngo wamubonekeye ngo abonye pasiporo ngo abonye viza ajya he so rero godfather unyihanganire mvuze byinshi wenda ntange n'undi mwanya ariko iyi ntago ari business washishikariza abantu cyangwa wakundisha abantu ngo babwire uti biriya nta kibazo iyi ni business ishobora kuba yagira ingaruka kuri sosiyete itari na nyarwanda gusa none si iyo bavuga ama pornography iyo ubona abantu bayarwanye ariko mu by'ukuri ni ibintu bibera kuri murandasi ariko utekereze ko iriya business yo kubyina abantu bambaye ubusa iyo ni abantu bagenda bagakodesha inzu bagashyiramo intebe bagashyiramo ama TV bakagira mbese ikaba business ifunguye ku buryo nyine nk'uko numvishe mugenzi wacu yavugaga watambutse mu kanya ngo ku muntu ngo ufite imyaka 18 mbese mukuru ngo afite uburenganzira bwo gukora icyo ushaka ariko ni ugukora icyo ushaka ariko kijyanye n'umuco kijyanye n'itegeko igihugu kijyanye n'intumbero y'igihugu kijyanye n'icyerekezo cy'igihugu murakoze cyane wow mbega umugabo well done gutondeka amagambo putsi uvuze neza cyane wa mugabo we uvuze neza pe ndaza kugaruka mu kanya godfather we salama okay go ahead hanyuma tujye kwa pusi